Muraho bene data, ndabasubije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kandi mbifurije umwaka mushya muhire wa 2021. Uyu ni umwaka wabayemo wa mwaka turangije wa 2020 wabayemo byinshi bihabanye n'ibyo twibwiraga. Ni umwaka Imana yatweretse ko imigambi yayo n'ibyo yibwira bihabanye n'itwa abana abantu twibwira. Cyane cyane benshi twaba dufite expectation cyangwa se hari byinshi twumvaga mu 2020 duhishiye bihambaye bikomeye, ariko Imana itwereka ko ibyo twizeraga, imbaraga zacu, akazi, amafaranga, isegonda rimwe bihagarara bikaba ubusa, ariko igakomeza ikaba Imana. Haleluya. Yaradutunze rero muri coronavirus no mu ngaruka zayo, cyagiye akazi kahagaze, cyagiye imodoka zahagaze, moto zitari gukora, abanyonzi batari gukora, hirya no hino indege ku isi zahagaze, kandi abantu baravuga ngo ntibyashoboka ko bagabanya imyuka ihumanya ikirere kuko ibyo batabihagarika, ariko Imana yigaragaje ko ibyo byose byahagarara kandi Imana igakomeza kwitwa Imana. Hari benshi icyorezo cyahitanye, hari abandi bakikirwaye, abo bose turabasengera, turabasabira, abagiye turihanganisha imiryango yabo, ariko abakiriho reka bitubere isomo bitwigisha ko tugomba kwiringira no kwizera Imana mbere ya byose. Reka rero dusenge Imana mbere ko tuganira ku magambo tujye kuganira. Ndagushimiye kuri Imana nziza kandi Imana idukunda, Imana itwitaho, waraturinze ubana natwe, uracyari kumwe natwe. Tugagene ubwo tujye kugana ku ijambo ryawe. Reka iri jambo ritwubake, reka iri jambo ridukomeze kandi dushoboze kugenda mu isi nkuko nawe wayibayemo ukiranuka. None iteka ryose urakoze. Amen. Tujye kugana ku ijambo rivuga ngo kubaho nka Yesu Kristo muri iyi si. Kubaho nka Yesu Kristo muri iyi si. Turi mu isi aho hari intambara, hari ibyorezo, hari ingaruka za corona, hari byinshi biri kuvugwa bibi, hari ubuhanuzi bwinshi, harimo bw'ibinyoma bugenda buyobya abantu. Ni byinshi cyane bishobora gutuma umuntu rimwe na rimwe atakaza kwizera cyangwa se agira ubwoba, ariko rwabwire ngo birashoboka ko abizera Imana tubaho nka Yesu Kristo. Big idea cyangwa se igitekerezo nyamukuru, intego nkuru y'icyigisho cyacu y'amagambo iravuga ngo Yesu niwe cyitegerezo cyacu abizera. Kubaho kwe no gupfa kwe no kuzuka kwe nibyo bikwiye kuba impamvu yacu yo kubaho mu isi dusoza inshingano nkuru yadusigiye mu mwuka w'itegeko risumba yandi. Yesu niwe cyitegerezo cyacu abizera. Kubaho kwe uko yabayeho mu isi ubwo Imana yarigize umuntu agapfa akazuka akaba ariho, iyo ni impamvu ihagije yuko tugomba kumwizera, tukamwiringira, tugasoza inshingano nkuru yadusigiye. Iyo nshingano nkuru nta yindi ni uguhindura abantu kuba abigishwa ba Kristo mu mwuka w'itegeko risumba yandi. Bivuze mu dukunda Imana, tugakunda abagenzi bacu uko twikunda. Inshingano nkuru tuyisanga muri Matayo 28:18 kugeza kuri 20, aho Yesu avuga ngo nuko nahawe ubutware bwose nuko mugende mu mahanga yose. Iyo nshingano nkuru tugomba kuyisohoza mu mwuka w'itegeko risumba yandi. Nusoma Matayo 22:35 manuke, uraza gusanga ko tugomba gukundisha itegeko risumba yandi rikubemo byose, ubuhanuzi rikubemo ibyahanuwe n'amategeko yose. Yesu yaravuze ngo ukundishe Uwiteka umutima wose n'ubwenge n'imbaraga zawe, nurangiza ukunde mugenzi wawe ngo wikunda. Ibyo itegeko risumba yandi. Tugomba guhindura rero abantu kuba abigishwa ba Yesu mu mwuka w'itegeko risumba yandi. Icyo nicyo tuberewe, nicyo twahamagariwe. Ikibazo ni iki? Ese birashoboka ko umuntu abaho ubuzima bwa Kristo mu isi turimo? Iki kibazo hari benshi bagiye bagisubiza, navuga ngo kimaze imyaka ingana n'iy'ubukristo. Kuva ubukristo bubayeho, abantu bamaze kwizera Yesu Kristo, hari abumvaga ko bidashoboka ko umuntu yakwizera cyangwa se yaba mu isi akaba nka Kristo. Hari abandi babyizera. Hari amatsinda nk'atatu. Amatsinda ni menshi ariko nagabanyije mu buryo butatu. Itsinda rya mbere ni abantu nakwita ngo ni nk'abakristo b'abaheza nguni cyangwa se abizera baho nguni babaye kuva na kera. Bo bavuga ngo ntibishoboka ko umuntu yizera Yesu ngo abe mu isi cyangwa abane n'abantu, abane n'ab'isi. Oya, ahubwo abone wajya mu matsinda y'abantu bajya mu butayu, abandi bakajya mu masenga, abandi bakubaka iminara miremire cyangwa se bakajya mu biti birebire, bakajya mu misozi miremire kwa bonyine, kuko kuri bo ngo bidashoboka ko umuntu akiranuka ari kumwe n'abantu. Aho no hagiye hava rero amatsinda y'abagiye bubaka na za monasteri, bazubaka ahantu hitaruye cyane, ahantu kure, abakuva kazakuva ahantu kure. Uyu munsi wenda turi kubibona kuri Katolike n'abapadiri ahantu baba, ariko byagiye bitangira abantu bashaka kwitarura isi, bashaka kuba bonyine, bashaka kumva ko aribo bakijijwe, ko bityo ko batashobora kubana n'abadakijijwe. Aba rero ubu buzima n'iki gisubizo cy'abahisemo tubona ko kidahuye n'ijambo ry'Imana, kuko twabonye ko inshingano muri Yesu yasigiye itorwa ngo mugende mu mahanga mubwiriza abantu. Ntabwo ro wabwiriza abantu wahunze, ntabwo wabwiriza abantu utabana nabo, kandi ijambo ry'Imana ngo muri umucyo w'isi.
ntabwo uri wamurikira isi kandi wayihunze wagiye mu buvumo kwihisha. Oya, abo tumurikira ni abantu, ni baba tubana nabo, abo dukorana nabo, abo. Bivuze ngo rero iki gisubizo cya mbere aba bantu bafashe gihabanye n'ijambo ry'Imana. Icya kabiri ni abavuga ngo nibyo umuntu iyo yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza abakijijwe, birashoboka rero ko yabaho rwose nk'umukristo bityo agakora ibyo ashaka, unywa akanywa, usinda agasinda, usambana, mbese akomeza agakora icy'ingenzi nuko yakiriye Yesu. Aba nabo iki gisubizo cyabo dukura ijambo ry'Imana si cyo, kuko ijambo ry'Imana ntabwo ritubwira ngo nitumara kwizera Yesu Kristo tubeho ubuzima dushaka. Ahubwo iyo tumaze kwizera Yesu Kristo, icyo ni kimwe, intambwe ni ibintu kwizera, kabiri tugakiranuka, hakabaho no guhinduka tugasa nawe, tukabaho nkawe, tukagera ikirenge muke. Ese Kristo yarasambanaga, yaribaga, yaratukanaga? Oya, uwamaze kwizera Yesu Kristo rero we agomba kugera ikirenge mu cyande mu cya Kristo. Paulo niwe wigeze kwandikira Abaroma, n'ugenda ugasoma ibindi bice 6 umurongo wa mbere, urugendo wasoma urebe, aravuga ngo se dukomeze dukora ibyaha ngo ubuntu busagi, arangiza avuga ngo ntibikabeho. Ntabwo umuntu amaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza agomba gukora ibyaha, ahubwo yamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza aharana gukiranuka. Ntibivuze ko adashobora kuva mu cyaha. Itsinda rya gatatu tujye kureba ryo icyo ryemera ni itsinda rivuga ngo birashoboka ko umuntu yabaho nka Yesu Kristo kandi ari mu isi kandi y'abanyabyaha, yewe nawe ashobora kuba akiri n'umunyabyaha, ariko iyo amaze kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza, akaba azi ko Yesu yamupfiriye, akaba azi ko Yesu yamubambiwe, kandi akaba aharanira kubanga Kristo, aharanira gukiranuka, uwo birashoboka cyane. Ntibivuze ko adakora icyaha, ntibivuze ko atatuka, ntibivuze ko atakwiba, ahubwo bivuze ko azi umubabarira ibyaha, azi ko amaraso ya Yesu Kristo ari we yaviriye. Bityo rero uwo birashoboka ko kiranukira iki? Imana. Rero muri aya matsinda atatu, iri tsinda rya gatatu niryo tujya kuganiraho ry'abizera bari mu isi baharanira kugira ikirenge mu cya Kristo, nubwo bakora ibyaha ariko bakihana bagakomeza iki? Urugendo. Kuko kwizera Kristo ni intambwe imwe, gukiranuka ni urugendo rurerure, cyangwa se guhinduka tugasana Kristo ni urugendo rurerure rutangira mu isi kugeza tugeze mu bwami bwa hehe bwo mu ijuru. Imana ibamugisha rero uze gusoma Abefeso ibice 5 umurongo wa mbere ugeze kuri 21, biraza kugufasha kumva no gusobanukirwa neza uburyo dushobora kubaho mu isi nka Kristo. Tukabaho mu isi ya none, isi irimo ubusambanyi, isi irimo ubwicanyi, isi irimo rwose abantu bambara ubusa, nibo bagezweho, nibo bamamazwa, indirimbo zivuga ubusambanyi nizo zikunzwe, nizo zamamazwa, mbese ibintu bidafite agaciro, ibyo nibyo bigezweho. Iyo si dushobora kuyibamo turumuri, dushobora kuyibamo twebwe turi abakristo, abantu batubona bakumva ibyo tuvuga bagafata aba ni abakristo. Haleluya. Rero ibya hari ibintu bitatu, hari byinshi ariko reka tuvuge kuri bitatu bishobora gutuma tuba mu isi nka Kristo. Turabisanga rero nabikuye mu Befeso ibice 5 umurongo wa mbere kugeza kuri 21. Umbabarizo gufata ayo magambo yasome witonze. Icya mbere, kugendera mu rukundo nka Kristo byadufasha kubaho nka Kristo muri iyi si. Kugendera mu rukundo nka Kristo byadufasha kubaho muri iyi si nka Kristo. Usome Befeso haratuvuze ibice 5 umurongo wa 1 kugeza ku 6. Reka nsome nk'umurongo cyangwa kabiri. Nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa. Uno murongo wa mbere. Kabiri, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera. Ugakomeza. Ariko ahantu nshaka gushinga cyangwa se kuvuga cyane haravuga ngo kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira. Kristo yadukunze tukiri abanyabyaha, tukiri abajura, tukiri abasambanyi, tukibeshye, yaradukunze aratwitangira. Natwe turasabwa gukunda abandi atari ko ari beza. Babandi tutoko ari babi, bandi ushaka guhunga ngo tujye mu buvumo, ngo mu nsengero nta mwuka ukihaba, ngo tujye mu butayu. Oya, duhamagara kubana n'abo bantu twumva ko ari babi badakizwa, abo nibo duhamagara kwerera imbuto. Kuko turaje tubereye icya kabiri, dusabwa kuba urumuri. Icyambere nuko dusabwa kugira urukundo dukunda Imana, tukarwikunda, tugakunda na bagenzi bacu. Nta utangiye adapfira. Ntushobora gukunda abantu udakunda Imana, kuko Imana ni dushoboza gukunda. Haleluya. Ntushobora gukunda udafite Imana, kuko Imana ni ishoboza kudukunda. Kuko urukundo nyarwo rutuka ku Mana. Niyo mpamvu abantu biriva ngo niyo nakwitanga nkabamba nkapfa nkagira ute, ibi byose ariko nta rukundo ni ubusa, kuko urukundo nyarwo nirwo Kristo yagaragaje. Uwo ni icyitegerezo cyacu. Icyambere rero cyadufasha kuba mu isi nka Kristo ni ukumwigana, tukagendera mu rukundo, tukakunda n'abanzi bacu n'abaturenganya. Icya kabiri, kugenda nk'abana b'umucyo byadufasha kubaho nka Kristo muri iyi si. Kugenda nk'abana b'umucyo byadufasha kubaho nka Kristo muri iyi si.
Abefeso 5 niho turi, usoma umurongo wa 7 kugeza ku 14. Hari ku murongo wa 14 ngo nuko ntimugafatanye nabo, kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu. Nuko mugende nk'abana b'umucyo. Haleluya. Kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. Reka mbere nishake magarara. Kuko ingeso nziza, ingeso z'umucyo ni nziza, no gukiranuka n'ukuri. Iyo ugendera mu gukiranuka ukagendera mu kuri, aho ukora barabibona, aho utuye barabibona. Ntabwo utegereje kubivuga ngende umukristo rero ngo ndakira, barabibona. Ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Rero turi kubwirwa ngo niba koko turi abakristo, reka twere kwivuga ngo reka abantu babibone, kuko turi umucyo. Umucyo uramurika, kandi bera mu mucyo biba biri ku mukarubanda, biba biri ku mugaragaro, ntabwo biba biri mu mwijima. Kubera mu mwijima biba byihishe, ntabwo bisaba ngo umurike ubibone, ariko mu mucyo ibihabira biragaragara. Umukristo nyawe aragaragara, itoro rya Kristo riragaragara, abarigize baragaragara. Tubamenyera ku mbuto zabo, tubamenyera ku rukundo, tubamenyera ku ngeso nziza, ku kuri bagira. Ese muri iyi si birashoboka? Haranira niba koko uri umukristo, reka babone ingeso zawe nziza, babone gukiranuka kwawe, babone ukuri kwawe, kuko turasabwa kugira urukundo nka Kristo, kabiri tugasabwa kugendera mu mucyo. Haleluya. Nka Kristo niwe cyitegererezo. Hari abantu benshi mu isi, abavugabutumwa, abantu bigira ibihangange, umva umucyo ikigero cyacu ni Kristo. Cyangwa se umuntu avuga ati nizera Kristo, kandi ukabona imbuto zifite, nkuko Paul avuze ngo mugere ikirenge cyanyu nk'uko ngera mu cya Kristo. Izo ngeso niba zifite nta kibazo, yakwigisha, yakuyobora ku nzira ya Kristo. Ariko banza uhange amaso nabo Kristo. Bivuze ugomba gusoma ijambo ry'Imana. Satani mu minsi ahugije abantu, filime barayireba, ugasanga social media bayirwaho, ariko kugira ngo azabone umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana buri munsi ndawo. Satani yagiye gutsinda umuntu, aramanza akamwambura intwaro. Ijambo ry'Imana niyo ntwaro turwanisha. Irinde rero, niba ushaka umucyo, soma ijambo ry'Imana rikuyobore, rigushoboze kuba nka Kristo ariwe cyitegererezo. Icya gatatu aricyo dusoreza, gushaka kudufasha kuba mu isi nka Kristo, kugenda nk'abanyabwenge buzuye umwuka wera, byadushoboza kubaho nka Kristo muri iyi si. Kugenda nk'abanyabwenge buzuye umwuka wera byadushoboza kuba mu iyi si nka Kristo. Nuko 15 Abefeso 5 niho turi, umurongo wa 15. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi, kandi iminsi turimo koko ni mibi. Nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka, kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Amina. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucuranga. Ntitugasinde, ntitukagende musambanyi, mu bujura, mu businzi n'ibindi, gusinda amagambo oya, ahubwo twuzure umwuka. Umwuka ni Imana. Iyo wakirikisa umwami n'umukiza, umwakiranye na byose, kuko umwuka w'Imana ari muri twe. Rero reka tuyobore, reka rero aba ari we duhanga iki amaso. Nuko umaze gusoma mu Befeso, ujya gusoma ibice 3, uraza gusanga Pawulo agaragaza ko itorero ari Imana yatoranyije kugira ngo rihishure ubwiru. Ni Imana yahaye ubwenge rero ni ukubaha Uwiteka, ni kuva mu byaha. Itorero mu rwego rukomeye ku isi, abizera ni twe torero. Ntabwo ari ya mazu yuba, ni nge nawe bizera Kristo, babandi bera imbuto, babandi bagendera mu rukundo, mu mucyo, babandi bagendana ubwenge n'umwuka w'Imana. Abo nibo torero. Abo rero Imana ikutubwira ngo birashoboka ko mu isi ya none ibihe bikomeye abantu babimenya, bakatumenyera mu kuri, mu gukiranuka, mu rukundo, bakatumenyera ko tutagendera mu businzi, mu busambanyi n'ubujura n'ibindi, ahubwo imbuto zacu zikagaragara. Rero nasoza nkubwira ngo birashoboka cyane ko umuntu wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza aba mu isi ya none irimo ibibazo, irimo intambara, irimo amagambo, irimo icyorezo, irimo ibicanege, yizera Kristo. Ibintu bitatu byamufasha: icyambere ni kugira urukundo nk'urwa Kristo, no kugendera mu mucyo wa Kristo, gatatu ni kuyoborwa n'ubwenge kandi yuzuye umwuka w'Imana. Imana igufashe, Imana igumugisha, ushobora kuba mu iyi si kuko Kristo nawe yayibayemo, arapfa arazuka, bari mu ijuru, natwe azadushoboza kwibamo. Kandi isezerano ryayo ni rimwe gusa: ndi kumwe namwe. Uburwayi azaba ari kumwe natwe, mu bibazo azaba ari kumwe natwe, ariko n'ubuzima bwiza azaba ari kumwe natwe. Haleluya. Ibyo byose zandufite. Abakubeshya ngo nta bibazo bizakugeraho, ngo intambara ntizakugeraho, ngo intwari ntizakujya, abo barakubeshya. Yesu yaravuze ngo niba baranutse nabo bazabana, niba barandengaje bazabarenganya. Ntabwo Yesu avuga ngo ibibazo ntibizabagera, azaba ari kumwe natwe muri ibyo bibazo. Ari kumwe natwe muri korona no mu ngaruka zayo. Aho iyo tusabwa muri iyi si ya none yuzuyemo indirimbo z'ibishegu,
za zindi zigisha abantu ubusambanyi, amafilime y'ubusambanyi, amagambo menshi y'urukozasoni ari abantu bareba cyane. Usanga ubutumwa nk'ubu buvuga Yesu Kristo abantu batabureba, ahubwo ibivuga ubusambanyi, ibivuga yatubwiye gutya, ibyo ari byo abantu bareba. Reka mubwire, birashoboka ko twabaho nka Kristo muri iyi si, kera imbuto, abantu imbuto zacu bakazibona. Reka imirimo yacu myiza igaragare mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguha umugisha kandi Imana igushoboze. Umwami mwiza ndatura kandi asengera uwo ari we wese wumvisha ubutumwa, umushobozi kandi umukomeze kuguhesha icyubahiro muri iyi si. Reka tube urumuri tumurikira abantu. Ndasengera amatorero yawe ari n'intambara, haba hano mu Rwanda, reka uyagirire neza, cyane cyane tuzirikana itorero rya ADEPR muri iki gihugu, ngo urigire neza. Umwami mwiza utange ubwenge n'ubushishozi ku bayobozi baryo, babashe gukora mu kuri no mu mwuka, ngo itorero ryawe ryere gukomeza kuba igitutsi. Urakoze rero ko data mwiza kandi ugendereye u Rwanda, ububyutse kandi ububyutse bugiye bugakwira isi yose, none iteka ryose. Urakoze mwami w'abandi, amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Ni Pastor Joel Kubwimana, Harvest Bible Fellowship Rwanda, Mahoko. Imana ibahe umugisha, mukomeze mubane natwe mu gusangira ijambo ry'Imana.